yewe warahabaye mana we warahabaye cyagihe we warahabaye cyagihe yewe warahabaye mana we ngaho ngwino ugize gute wowe Yesu nuko tuzowe nuko menyera abantu murafunga inzira abantu urimo kwigendera byo nibiki abana abagore bawe oya abona abakristo usigo gendera ukirita abagore mu muhanda aho ugeze ngo urimo kwabwira ijambo ry'Imana yari umusore muremure gutya ibyo ntago nshaka kubimenya byihorere tsa ngo turabagonze ngo bafite abakobwa ngo turabagonze ngo nitanga amaturo ngo tubahereze amafaranga ngo tubahe ibyo bashaka byose Yesu uyu muhanda ni uwawe simba beshye oya ntago none se nibiki nibintu byumvikana ntago byumvikana ibi bintu birangawa bikuhe kwemera ijambo ry'Imana turamukurikira yamaze kubajya mu mitwe neza muri kumufasha kugenda muteka imizi n'abasengerwa uyu munsi Imana ikabazamura mu ntera urusengero rwiza ni uruba mu mutima w'umuntu wowe ushaka kubona umuteka birenge umuteka bitwa abaye benshi ababimpaye bagi ntabwo bakiri hano ababiguhaye bagi ntabwo bakiri hano